neza cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza niba dusanganywe ndagushimiye cyane kuba ufashe umwanya wo kuba wareba iyi video kuko irubaka mu by'ukuri ubuzima bwawe umunsi ku wundi niba kandi uri mushyashya ntugende utabaye umwe mu bantu badukurikirana kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro byiza byinshi mbagezaho uyu munsi rero ndagira ngo mbahereze uburyo wiyubaka ukigeza kure cyane imitekerereze yawe irahinduka iyo utangiye gufata ingamba muri wowe iri ni ibanga rikomeye cyane mu by'ukuri buri muntu wese wifite cyangwa se wigejeje ahantu akoresha umunsi ku wundi ndashaka kugira ngo mbahereze urugero rufatika kugira ngo ibintu ndaza kubahereza mu by'ukuri mugende mubisanisha kugira ngo murebe niba koko iyi discipline cyangwa se uburyo wakagombye gukoresha kugira ngo wigeze kure ngiyewe mbikoresha umunsi ku wundi so nizere yuko nawe uraza kuba wabikoresha niba uhora ucika intege niba wumva yuko wiyanze niba ubona yuko ibintu uhora ukora buri munsi bisa nkaho bidafatika ni nka discipline muri makeya turaza kuba turi kuganiraho kugira ngo igufashe kugera kuri cya kintu wifuza ikintu cya mbere ni uko ugomba kugira idea cyangwa se ugomba kuba ufite igitekerezo cy'ikintu ushaka kugira ngo ukoreho ndatanga urugero rwa siporo kugira ngo muri makeya ngewe bisanishe na buri kintu cyose ndaba ndi kuvuga hano ariko wowe ubisanishe n'ubuzima bwawe ushaka kuba situation ushaka kuba urimo kano kanya kuba nagize igitekerezo cy'uko nshaka kugira ngo nkore siporo ni umugisha ukomeye kuko nshaka kuba muri ngewe hari ikintu ndi kubona mu by'ukuri kitameze neza indwara zitangiye kumfata hirya no hino ndumva mu by'ukuri ntafite icyo nakora kindi uretse kuba naramira ubuzima bwanjye icyo ni igitekerezo n'umugisha ukomeye cyane kuba wagize iyo idea yaje muri wowe reka tumanuke ku kintu cya kabiri ahangaha aho utekereza uti intego yanjye ni iyi plan yanjye ni iyi niki nshobora gukora kano kanya kugira ngo mpindure ubuzima bwanjye mve muri yeta njye mu yindi sibyo birashoboka yuko ushobora kuba ubona abandi bantu bashobora kuba babikora ntubikore kuko ubona yuko babikora mu by'ukuri ahubwo bikore kuko wumva yuko ufite intego runaka ntubikore kuko ubona yuko ari ikintu giharawe buri muntu wese arimo arabikora kano kanya urugero niba ari ugushaka hari imyaka bavuga ati niba ufite imyaka 20 n'umwe cyangwa n'ibiri ugomba kuva mu nzira ako kanya ukajya gushaka niba wujuje imyaka 30 uri umusore biravugwa yuko kano kanya utagomba kuba uri you know umusore ugomba kuba washatse ukabona yuko ubuzima tubamo akenshi buduha pressure bitewe n'ibintu biri around yacu cyangwa se ibintu bidukikije ugasanga mu by'ukuri dutaye gufokasinga mu by'ukuri kuri target y'ikintu gishobora gutuma ubuzima bwacu buhinduka so mu gihe rero uri muri iyi situation ikintu nakubwira ni uko ugomba gutuza ukita cyane ugatekereza cyane impamvu ki yatumye utekereza kuba wakora icyo kintu niyihe plan urakora ni ikihe kintu ugomba gukora cyagufasha muri ibyo bintu byose ushaka kuba urimo uraca mu kano kanya Discipline ya gatatu ugomba kwihereza nkuko nabivuze niba wafashe ingamba ukavuga uti ibi bintu bigomba kubaho ni kenshi uzumva amajwi menshi cyane mu matwi yawe aho wumva ati reka mubyihoreye niba ari ukubyuka saa 11 njya gukora iyo siporo reka sinshobora kubikora niba ari ukuba nareka ibi biryo reka ntago nabivamo mu gihe wumva yuko ucitse intege niho wa mwanya wikubita agashyi ukavuga uti you know what ntago nemerera ibi bitekerezo byanjye ntago nemerera izi mbaraga zisa nkaho ziri kunganza ahubwo niwo mwanya ngomba guhaguruka nkangana n'ibi bintu sibyo birashoboka yuko ufite ibintu bisa nkaho byabaye karande kuri wowe byakunaniye wumva yuko utashobora kuba wabaho utabikora niba ubona yuko ibyo bitekerezo bije kano kanya sibyo ukumva yuko ugomba gukora icyo kintu niwo wa mwanya utege ku bwonko bwawe uzemere yuko umubiri cyangwa se you know
ibindi bintu bya kuyobora ufite ubwonko ni wowe ugomba kuyobora ugomba kubyira uti no hago ndakora kiriya kintu ahubwo ikanshe muri iyi nzira ikindi kintu ahangaha cyagufasha cyane mu gutuma ugera ku nzozi zawe nuko ugomba kubanza kwimenya uri muntu ki sibyo ni kenshi tuba muri uyu mubiri ni kenshi turangazwa n'ibintu biri around yacu tukibagirwa kwimenya ko ese turi muntu ki ese nkunda iki ese nangi iki niki kinzanira umunezero niki ikintu ndeba kikansitaza kikashyira ahantu nakagombye kuba ndi niki ikintu kimfasha kugira motivation kugira ngo nsubire ku murongo waho narindi ni wimenya ni wumva wisobanukiwe neza uwuriwe ni ikintu nakugira yuko kizagufasha cyane kugera ku bintu byinshi cyane mu buzima bwawe ushobora kuba uri umuntu uri shy sibyo ese nuba shy niki kizagufasha kugira ngo ntube shy cyangwa se kugira amasoni soni ni byiza yuko facing icyo kintu kugira ngo mu byukuri kive mu nzira kigufungurira imiryango kigushyiraho wumva yuko utakagombye kuba wagera so ni byiza yuko wimenya ukamenya umubiri wawe ukamenya uko ufunksiona ni ikintu kizagufasha cyane iyo mbabaye nshyiramo imiziki iramfasha cyane mu gutuma ntuza mu gutuma ntekereza mu gutuma nsubira ku murongo ushobora kuba nari natakaje iyo mbabaye nshobora kuba najya kwicara ku mazi nkareba amazi ari gutemba ni kimwe mu bintu bingarurira umunezero aho kugira ngo ngire stress aho kugira ngo nishyire muri bya bintu mu by'ukuri ndeba yuko bishobora no kugirira ubuzima bwanjye ibintu bibi cyane urugero n'inzoga hari abantu bagira depression ugasanga kuko utiyizi kuko utimenye kuko utazi ikintu gishobora kugufasha mu buzima mu gutuma ya situation warurimo mu by'ukuri isa nkaho iri kukugwisha hasi wowe wenyine wakwiramira guys muri iyi si dutuyemo muzahe cyangwa ngo utekereze yuko hari umuntu uzaza ngo akubature akuvana aho uri nkuko umwana mutoya ubona atangira gukambakamba cyangwa se ari kugenda aragwa mu by'ukuri ntabwo ari buri munsi umuntu aza kumuramira kugira ngo amuvane aho ari agerageza uko ari akihagurutsa wenyine akagenda agwa ahaguruka agwa ahaguruka ibi bivuze iki niba wibona yuko uri muri situation itameze neza ntutekereze ngo n'undi muntu uzaza ahakuvane ni kwa kwimenya ukamenya uti ni ikihe kintu gishobora kumvana muri iyi situation ndimo kano kanya ni ikihe kintu cyampa umunezero ni ikihe kintu cyamvana muri ibi bibazo ndimo kwimenya rero nacyo ni ikintu cyiza cyane cyagufasha cyane mu gutuma ugera ahantu kure ikindi kintu ugomba kumenya kandi yuko ingamba zose ushobora kuba wafata muri kano kanya zigomba kuba zifite intego runaka ugomba gukurikiza sibyo ugomba kwibaza uti kubera iki ndimo ndakora ibi bintu sibyo iki ni ikintu kizagufasha cyane mu gutuma mu by'ukuri ugumya kusatira ya ntego yawe ushobora kuba kano kanya uri gukundana n'umuntu ese wicare wibaza uti kuba ndi kumwe n'uyu muntu ni iyihe mpamvu iri gutuma mbana nawe yabanzanira umunezero mu buzima bwanjye cyangwa ni njyewe nkora uko nshoboye kose kugira ngo nezerwe kuko hari ikintu nshobora gukora kugira ngo uwo munezero uze urugero ni njyewe muhamagara cyane ni njyewe nkora buri kintu cyose urasanga yuko ibintu byose ni wowe usa nkaho urimo urabikora kugira ngo uwo munezero uze ugomba kwibaza uti kuki ndi kubana nawe ni ikihe kintu ari kukontribuwa mu buzima bwanjye byatuma nezerwa ushobora kwibaza uti kubera iki ndi kurya iyi shokora iyi shokora muri makeya yaba irahindura iki ku buzima bwanjye ku ntego nihaye kubera iki ndi kunywa iyi soda irahindura iki mu buzima bwanjye muri uru rugendo ndimo ndiha uyu muntu w'inshuti yanjye turimo turagendana muri iyi minsi best friend wanjye
nikiye kinari gukontribuwa mu buzima bwanjye yaba ari hano mu buzima bwanjye kugira ngo anzamure cyangwa se ari hano kugira ngo anshire hasi nikiye kina kontribuwa mu buzima bwanjye cyatuma nkura umunsi ku wundi buri kintu cyose kiza mu buzima bwawe inshuti ibiryo akazi ese aka kazi ndiho nako kanzanira umunezero ndagakunda Ese mbyuka buri gitondo numva yuko mu byukuri nezerewe kugira ngo njye muri kariya kazi ugomba kwicara ukavuga uti ingamba zose nafashe mu byukuri zigomba kuba zifite impamvu zatuma ngumya gukura umunsi ku wundi nsatira rwa rugendo nihaye you know bikagenda bisa nkaho byungurana cyangwa se bifatanya kugira ngo ugere kuri za nzozi zawe mu buzima bwawe uzirinde ikintu icyo ari cyo cyose wakora urimo uribeshya sibyo wagerageza ukabeshya abandi bantu ariko wowe sibyo uzirinde n'umunsi n'umwe kwibeshya cyangwa se kwibeshyera sinzi niba ndi kwivuga mu nzira zumvikana urugero Niba nzi neza yuko nihaye gahunda muri makeya nkaza kuyica kandi mbibona yuko nari nabishyize kuri plan aho ngaho uribeshye ugomba kwirinda nzaba mbikora ejo iki ni ikintu uzahura nacyo cyane mu buzima bwa buri munsi mu gihe wafashe ingamba ushaka kugira ngo witeze imbere uzicara uvuga uti nza ibintu byose bizaza mu nzira iyo so ngomba kuva n'icyo kintu mu nzira ukumva uti niba nabivuze ngomba kubishyira mu bikorwa ya icyo ni ikindi kintu nacyo kizagufasha ikindi kintu hano cyagufasha nuko ugomba kugira gahunda y'umunsi mu kuba wifuza kuba wahindura ubuzima bwawe cyangwa kwiteza imbere ni byiza yuko ugira gahunda y'umunsi urugero ngiye ngira gahunda y'umunsi ndabaha urugero icyo nkora ngiye buri munsi niba nifuza yuko hari ikintu ngomba gukora mbere yuko njya kuryama mbanza kucyandika ku rupapuro nkamenya nti ejo mu gitondo nzabyuka ibintu bimeze gutya na gutya na gutya niba nzajya ku kazi ndarara nteguye imyenda nzajya ku kazi nambaye niba mfite gahunda yo gukora isuku yo mu rugo ngomba gukora schedule inyemerera isaha ku yindi ibintu ngomba kuba ndimo ndakora kandi nkagerageza nkagendera kuri ayo masaha niba uzi neza yuko uri umuntu ufite liste ihagaze gutya ndende gerageza utangire kuri ya liste yawe ibintu uzi neza yuko bikugora gukora abari byo biza mbere kuko akenshi usanga nyuma ya saa sita abantu baba bananiwe so gerageza ukore bya bintu byawe mbere ya saa sita kugira ngo bya bindi bya nyuma nabyo uze kubigeraho ariko wabanje bya bintu bikugoye kuko akenshi usanga iyo dukora liste bya bintu bitugoye ubishyira hasi kugira ngo ku murongo wa nyuma kugira ngo nzaba mbikora n'ubundi niba ari nka sport ukavuga uti sport nayo ndaza kuyikora saa cyenda wibaze kuba ubyutse mu gitondo niba ufite morale ugakora sport saa cyenda wakagombye kuyikora nibura saa kumi n'imwe cyangwa se saa kumi z'ijoro niba ubyuka kare kare mu gitondo so urumva yuko biraza kuba byakorohera kuba watangira kuri cya kintu uzi neza yuko kikuvuna noneho ukarangiriza kuri bya bintu bikeya uzi neza yuko ugomba gukora buri munsi gira schedule y'umunsi wose gira schedule y'icyumweru gira schedule y'ukwezi akenshi ubishyiraho ngaho kuri frigo kuko biragufasha cyane kuba wabireba buri munsi bigatuma nibura ubikora kandi ukabona yuko bigufashije ikindi kintu ahangaha iyungure ubumenyi mu bintu uzi neza yuko wifuza gukora cyangwa se urimo urakora kano kanya iki ni ikintu kizagufasha cyane mu gutuma mu by'ukuri intego zawe zigerwaho vuba kandi mu buryo bukoroheye kuko guys ntago wajya mu kintu utagifitiye ubumenyi cyangwa se mupfe kwishorayo uvuga uti ndabikora ndizeye ni byiza yuko wungura ubumenyi hirya no hino urugero niba uvuga uti ndashaka kuba na
reba ibiryo ngomba kuba ndi kurya kora research umenye uti ibi biryo birimo amavuta angana gute birimo isukari ingana gute you know ibi biryo ese biri ndabikeneye kugira ngo mbirye muri iki gihe cyangwa ndimo ndagabanya ibiro urundi rugero ahangaha watanga ashakisha ibitabo usoma you know kujya mu maconference atandukanye you know baza abantu mu byerekeranye n'icyo kintu ushobora kuba urimo gukora niba ufite ibibazo by'urukundo you know soma ibitabo by'urukundo akenshi hari abantu batanga inama mu by'ukuri zikubaka kandi zikakugeza aho ushaka kugira ngo ugere reba amavideo nk'ayo ngayo mbahereza z'inama ziba ku rukundo aho kugira ngo rusenyuke iyungura ubumenyi muri makeya kugira ngo wigeze aho wumva ushaka kugira ngo ugere icyo ni ikindi kintu nacyo cyagufasha mu gutuma mu by'ukuri ugera ku ntego uwifuje ikindi kintu ahangaha kizagufasha mu gutuma ibintu byawe mu by'ukuri ubigeraho cyangwa se ugera ku nzozi zawe ni uko ugomba kugira gahunda ya buri kintu cyose mu mwanya wacyo iki ni ikintu nakugira yuko kizasevinga umwanya wawe kizatuma wumva ushaka kugira ngo ukore ikintu kukindi kuko ubona yuko buri kintu cyose cyangwa buri bintu byose biri organize so kuba wihaye gahunda ndetse iyo gahunda ukayiha umwanya wabyo ni ibintu bizagufasha umwanya wo kujya gukora siporo ni saa 11 za mu gitondo umwanya wo gusoma ibitabo ni saa moya za nimugoroba ngiye kuryama umwanya wo gutwara abana hanze ni uyu nguyu umwanya wo guteka umwanya wo kwita ku rugo umwanya mugihe utazi gukoresha umwanya wawe mu gihe gikwiye ni cya gihe wumva mu by'ukuri ugize depression igiye kugusatura umutwe kuko utiyoruganije cyo kugira umwanya ukawugenera buri kintu cyose ni kimwe mu bintu nabyo nakugira yuko bizatuma mu by'ukuri ugera kure kandi ukagera kuri cya kintu ikindi kintu ahangaha mu by'ukuri turi abanyantege nkeya cyane abantu ko twaremwe ni kenshi uhura n'akantu gatoya ukumva ucitse intege ukumva mu by'ukuri ubivuyemo ukumva you know ndiyakiriye nzaba uko ndi nzaguma ndi umukene ntago nzakora ibi n'ibi abakobwa baranyanze abasore nta n'umwe unyitaho you know uko bambonye nikomeze mu by'ukuri ibintu byose ni practices ukora umunsi ku wundi mu gihe wumva ucitse intege icara sa nkaho wiruhura ware usubira hasi 10 kugeza kuri rimwe you know utekereze impamvu ki yatumye utangira urugendo urimo utekereze ibintu bike ushobora kuba warakoze icyumweru gishize cyangwa se iminsi mike ishize ukabona mu by'ukuri ukigezeho utekereze yuko mu by'ukuri ugumye ukora nk'uko wakoraga muri ya minsi wari ufite umwete hari ahantu ushaka kuvana kandi bikakugeza ya nibyo bintu rero narimba afite uyu munsi ni ukuri numva yuko hari umuntu ushaka gufasha wumva yuko acitse intege mu buzima busanzwe ufashe ibi bintu byose ukaza nk'aho ubishyira mu bikorwa umunsi ku wundi mu by'ukuri hari aho uzivana kandi hari aho uzigeza hagufitiye akamaro niba wifuza yuko nabahereza izindi video nk'izi nyandikira ijambo yego hasi muri comment kandi wibuke umpe thumbs up sharing iyi video kugira ngo ibashe gufasha n'abandi bose naho buta rero Imana ibarinde aho muri hose ciao bye bye.